maze kuzibona bo bona na yambaye costume ya gatatu bo ndayibona maze kuyibona yego irambwira ngo kanguka ndakanguka inyeraka ni nomero za telefone yiwe bo narazibagiye rwose yego kubera ko telefone bahise bayinyibira ndi hano mu karambo yego ariko twaramaze kuvugana nawe ndi kinyinya nuko ndi kinyinya niho yatangiye kunyereka irambwira ngo ndi mbanze kuvina maze gutanga ku butumwa bw'amaherekwa nyine nahereko nanafungwa mvuye aho mu gatenga ndagenda njya kwa irambwira ngo dore uwo muntu nkweretse inomero ze zifate nimara kuzifata ugenda ujye kumubwira ubutumwa yego urikumva yego urumva nari naratinze kandi yari amunyeretse kera ariko nkavuga se uriya muntu ko ntamuzi nzamenya mvuga iki nzagenda mubwira ngo iki yego ubu rero urumva yamfatiye mu burwayi ariko iranyereka ngo genda ujye gutanga ubutumwa ku ruhiya muntu naragiye maze kugenda njya kuri perezidansi ariho bitaye ari ku rwumiro maze kuhagera yego mvuye aho ngaho mu gatenga ndagenda ndababwira icyo genda babwira nti njyewe ndumva ntashye ngiye muri gurupe ahantu njyewe nagiye nsengera yego arambwira ati ese ugiye umenye wa muntu uriya muntu ejo yaje kukubwira hari umudamu wari waje kubimbwira nyine yari umukobwa arambwira ati uwo uryamye mu nguni mbonye Imana yaragutumye ku muntu ukomeye kandi uwo muntu wanze kuvuga ubutumwa bwe ati yaba ari ukwangarwa n'ubujiji bwawe atari ko irambwiye ngo ugiye guhura n'ikibazo cyane uko watanga ni bwose uburwayi urwaye ahubwo no kwatinze gutanga ubwo butumwa niko Imana imbwiye yego naracecetse kuko nari naraye neretswe aya mayerekwa ya perezida bambwiye bati mbabwiye ko ngiye ese wamenye wa muntu wavugaga ko ubaye bakubwiye ukomeye utabwiye ubwo butumwa ko Imana yavugiye muri uriya muntu tukamenya ko ari wowe nyine kuko wanabyutse mukaganira waramumenye numva umwuka arambwiye ngo upfurize ndatuza ndabwira nti njye ngiye gusenga wagenda biba ari uko bameze ufata icyo gihe nkaba nari narasabwe bo noneho ngeze kwa muganga bamvoma umugongo bamaze kumvoma noneho mpita nyine nsa n'ukuwe mu mubiri banjyana mu bitaro ntumva ndagenda marayo bambwiraga ko maze iminsi itatu ndi iyo ngiyo mbese nari narakuwe mu mubiri ariko urugingo rwanjye rutaratakara ngo ugende nkanguka mva mu bibazo by'amayerekwa nerekwa abakobwa babiri b'ishangi bari abakatolike noneho Imana irambwira ngo ube uriya mukobwa urwaye ngo ugende umubwire yuko ngo adashaka kwaba mu gatolika ngo azakirizwa mu bapantekote we n'uwari umurwaje ariko amazina yawe narayibagiwe itorero ryaguze amaraso y'igiciro nsengeye igihugu kirimo Imana perezida wa repubulika ndetse n'abandi bayobozi bose abayobozi b'itorero mu izina rya Yesu Kristo niwe muyobozi w'ukuri niwe uvuga bikaba niwe utegeka bigakomera ni njyewe Zerzine Triamu Monire Bezave Tangiza se urudika mando wa mirere beza venisi kize metriyamu ri imbere y'amaso yawe kuko uri uwera unyeze untunganye weze ururimi rwanjye weze umunwa wanjye weze umutima wanjye
mu izina ry'icyubahiro cyawe n'imbaraga zawe urakoze kukuru wera nsengeye umugaragu wawe pesa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nagomba gukora iby'ubutware wamuhaye kuko waduhaye gukora umurimo tubangikanyije nta buryarya nta cyari ariko turwanywa na byinshi ariko uwo manuke turwanirire kuko ari we murwanirizi wacu ndi imbere yawe nyagasani Imana oh haleluya ndagusaba cyane kugira ngo imbaraga zawe zinyuzure kandi mpumure era disoma umurimo n'uwawe ntabwo ari uwanjye ndashaka ko icyubahiro cyawe kigaragara hirya y'abantu hirya mu gihugu cyose aho waremeye umuntu wawe ikusi n'ikasi iburasirazuba n'iburengerazuba kugira ngo abantu bose bihane bave mu byaha kuko igihe cyawe kigeze kandi gisohoye uwandura kumye yandure uwera gumye yezwe kuko uje gutanga ingororano ku bamaze kukubaha no kukumvira ndagushimiye kuri data mwami Yesu n'umwuka wera niwe ukomeye niwe muyobozi wacu niwe muyobozi w'itorero ryawe uvugurure kuko wohereje imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zize kuvugurura itorero ryawe nanjye ndinde unyiteho muri byose nyoboresha umuriro n'igicu nk'uko wamaze kubinyereka baba Yesu Kristo nk'uko data wa twese ibitereko birindwi by'amatabaza bihora uruhande rwanjye nk'uko wangendesheje rwa rugendo rw'abayisiraheli igihe wanjyanaga mu ivugabutumwa bwa mbere ukanyereka inkingi y'umuriro mu gicu n'igicu cyera iburyo bwanjye nkabona igicu cyera inkingi y'umuriro ari we data igicu cyera ari we Kristo umwuka wera akaza imbere yanjye data ukanyobora unjyana muri gihundwe data ndacyari imbere yawe niwe nategereje kugira ngo unyobore kandi uyobore itorero ryawe ubu ibyo ushaka no kushima urakoze kuri data wa twese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Imana yo mu ijuru yanyeretse amayerekwa zari inyandiko mu kwezi kwa karindwi ku mwaka wa 2022 nakomeje kubisengera izari akantu k'inyandiko gakubiyemo amagambo yego y'ibice 13 yego uko Yesu ari we mutambyi w'ukuri watangiye yego amazina mvuga amazina yanjye yego banza wivuge nta kibazo nitwa kumukera Emma Maria yego ndi umuvuga butumwa bw'Imana yego imyaka maze ndi gukora umurimo w'Imana ni myinshi kuva mu muhamagaro wanjye yego nahamagawe ndi muto mfite imyaka 12 yego mara imyaka 12 ndi kugenda mbona iby'Imana iri kunyereka indoteshe inzozi yego inzozi nkazibona mara kuzibona ikajya impana insobanuro igihe kiragera ubwo imyaka 12 nayo imaze icyo gihe niho yatangiye kunyereka nkiri muto urumva nari umwana yego igihe cyatangiye kugera rero nza kuza kwerekwa ibintu muri 59 59 nayo imaze kuba mukuru rero uko muri uwo mwaka wa 59 niho neretswe ibintu by'intwaro neretswe ibintu by'intambara yabaye mbonye kubona mbona abantu umuntu umwe ashoje intambara kariko izo ntambara nkabona hari abanje kuboneka umuntu w'umwami none irambwira ati
ngiye kukwereka ibintu byanjye mwana wanjye nzakurererera muri byo kandi nzagutuma mu mahanga bo noneho ndavuga nti ndakwemereye ariko nkumva n'ijwi rituruka mu kirere hejuru noneho igihe kiragenza kuza kubwira papa na mama ndabwira nti ariko njyewe njya numva umuntu ampamagara kandi akampamagara mu mazina yanjye akavuga ngo na data na mama Mariko papa Mariko Serugina na mama Rangwita nyirabazana nanjye mu mazina yanjye akampamagara arambwira ngo ngiye kukwereka kandi ibintu ngiye kukwereka ujye ubivuga icyo gihe natangiye kubivugira rero mbona intambara 59 ngiye kubona mbona umuntu witwa Kabano yaratuye ahantu hitwa Imwito nuko mbona ari kurwana n'abantu agenda kubitana bakubita abantu bafata n'ibitungo n'amatungo yabo bo amwe nkawujya mbona bajyana bashyira ku kivu ahantu hitwaga koperative baseragaho amakawa rwari uruganda cyangwa se uruzina noneho nkabona hari icyombo kinini bari kugenda bashyiramo inka bashyiramo n'amatungo bo noneho mbibona inshuro eshatu maze kubibona inshuro eshatu numva umuntu arambwiye ngo ngaho mbibwire papa na mama ndabibabwira bo muri icyo gihe niho iyo ntambara yaje nyine 59 bo muri iyo ntambara 59 ngo nagiye kubona mbona mu kwezi kwa 12 kurangiza uwo mwaka ngo nashyingiwe muri 56 ngiye kubona mbona uyu muntu araje arambwiye ariko nkumva n'ijwi rituruka mu ijuru akaza agahagarara amakuboko kwanjye kw'iburyo noneho arambwira ngo urabizi ntikaramye umwami ampamagaye mu mazina ndamwitaho ngo ngiye kukwereka ngo ubwami bw'isi uko buhindutse ntiwumva ngo noneho ndavuga ntese ubwami bw'isi buzihinduka bute ese bizagenda bite ati ngiye kukwereka ukuntu umwami aje kwima iyi si umwami w'umubiri ati yitwa Jean Baptiste kigenda ndahinduka ndavuga nti kikubona mbona aranyeretse nkajya mbona aho baturutse imodoka iraza natangiye kuyibona igeze mu mujyi wa Kamembe ngiye kubona mbona yakomeje araje anyura muri kuri paruwasi ya Shangi mu mabayerekwa ngiye kubona mbona ageze ahantu hareba kuri iyo koperative ari mu modoka y'i Toyota ari kugenda ari hejuru yayo kandi nabonaga gariseriya ari hejuru yambaye kositimi y'umweru iyo bitaga ngo ni mariserezo kera n'ikote na karuvati yambaye na rinete aravuga Imana irambwira ngo ntureba uriya ni we wa mwami nakubwiye ngo niwe uje kwima igihugu ngo ariko ngo yakinjiramo ngo ntabwo azakiyobora aceceka maze guceceka irasubira irabimbwira kuko yimbwiye ibintu gatatu kabiri ku nshuro ya gatatu mpita mbikora ndagenda mbwira papa ndamubwira nti ntabonye umuntu witwa ngo umwana kigenda icyo gihe njyanye muri izo nzozi bigeze aho ngo by'izo ntambara amayerekwa yagiye kunjyana ku muntu wita Kiriziya Sitomi bo Kiriziya Sitomi babaga bari abantu bakora inama ari akadode ka shurushefu noneho inzozi njya kuzitabera uwo bitaga Bideri ndahinduka yitwaga Yosefu Bideri nubwo ibyo bya Kigeri rero birangiye nabonaga ntacyo nari nzi ngewe nta nibyo nari nitayeho numva ku muntu ambwira gusa ngo kora ibi nkabikora ibyo birashira narashyingiwe muri 60
kuko ne nasabwe muri 59 nshingirwa muri 60 noneho koko maze kugera ikigare nsenyigirwa n'umugabo w'umusirikare nuko maze gushingiranwa nawe twashingiriwe mbese muri muke ikigare amasekuru yacu niho yavugiwe kuko bavuganye na padiri witwaga Yohani Buzimana bavugana n'uwitwa Yohani Bisengimana uri mu dusirikare ari umupadiri wabo niwe wadushyingiye n'umugabo wanjye ibikigare turangiza imyaka 6 tunangirije mu Ruhengeri igihe kiragira ariko uko ibyo nibyo byari bimeze kose niko nerekwaga ariko nkabwira umugabo nkamubwira ntese ibintu ko hari umuntu uri kuza akambwira ijwi kandi iryo jwi nkaba ndihorana buri gihe bimeze bite ko numvise mbwira kuri kintu witwa Kigeri ndi kandi uwo witwa Kigeri nkabona ari muri Roni rero urumva ni Roni Imana yanyerekaga kanyereka abazungu yamara kunyereka abazungu nkabona na wa wundi abarimo noneho rero maze iminsi ndi kubona bari kumwuriza akajugujugu kandi nkabona yurira hano ku kibuga cy'indege I Kanombe ndavuga ntese ubu ngubu nzabigenza ndirambura ngo ariko izo nzozi ujya urota ngo ni inzozi koko ujya ubona umuntu ubikubwira ndamubwira rero ni muri iki gihe njye numva umuntu uri kubimbwira ari nko mu mutima wanjye nkumva n'ijwi rizamuka mu mutima ryabanjije kuza ari ku ruhande iburyo nkumva ahagaze hafi ku rutugu rwanjye nkumva ari kumbwira ni noneho rero ubu ngubu dore uri n'umurwayi bahora bakujyana kwa muganga buri gihe nabwo inzozi zawe narazirose imyaka 5 ukaburenge kubera yuko nshaka yuko tuzashyingirwa nyine tuzaba twarashyingiwe ariko uyu mwaka ukawutaha amasuko sinshaka kugira ngo nzagene nipfumba se ntaho ni kubera icyo nutaha uzongererwa iminsi yo kubaho kuko ni Imana iri kubimbwira arambwira ngo ye nti ngo noneho rero ngo tuzakora imyaka 6 nirangira tuzataha ndamubwira nti nkongere kongeza iyindi kontara ni kubera ko ndi kubona nyuma yaho haje umwami ugiye kuza kandi nkabona ari Habyarimana Habyarimana rero icyo gihe yari ari muri leta ariko ari umu ofisiye yari ofisiye mu gisirikare nuko noneho rero dutashye nibwo Habyarimana nyine yimye ngoma nyine tukirimo noneho igihe rero kiragera turataha tumaze gutaha urumva nyine nari narabyaye ariko nkaba nari mfite igikomere cy'ububabare bwanjye nahuye nabwo ndi umwana w'umukobwa mfite iyo myaka nashyingiwe naramaze kurwara indwara ya mugiga rero icyo gihe yaramfashe nkajya ndibwa umugongo aribwa mu mutwe cyane igihe kiragera banjyana kwa muganga w'umuzungu wari uri ahantu ishangi mu kigaga hitwa kuri cooperative hafi yaho ku muganga witwa Caperaris bapimye basanga ndwaye indwara ikomeye barambwira ati babwira iwacu bati nimumujyane mu bushenge ku muganga witwa Kagozi w'umuzungu niho nahereye ko banjyanayo ariko icyo gihe nkaba nari narasabwe noneho ngeze kwa muganga bamvoma umugongo bamaze kumvoma noneho mpita nyine nsa n'ukuwe mu mubiri banjyana mu bitaro ntumva ndagenda marayo bambwiraga ko maze iminsi 3 ndiyongiyo mbese nari narakuwe mu mubiri ariko urugingo rwanjye rutaratakara ngo ubugende nkanguka mva mu bibazo byo mayerekwa nerekwa abakobwa babiri b'ishangi bari abakatolike noneho Imana irambwira ngo ubare uriya mukobwa urwaye ngo ugende umubwire yuko ngo adashaka kwaba mu gatolika
ngo azakirizwa mu bapandekote uwe nwari umurwaje ariko amazina yawe narayibagiwe noneho uwo mukobwa ndagenda mvuye aho narinde mu mayerekwa ubwo mbona abaganga bahagaze hejuru yanjye kubarambwira ngo umeze ute ndababwira ngo ndaho barambwira ngo se urumva uri gukira ese aho wari uri ko twebwe tutahabonaga bimeze bite ndababwira nti rero njye hari ibintu Imana iri kunyereka kandi iri kubinyereka mu mubabaro wanjye ntariko ntabwo ari ibyanyu ushobora kubabwira mbwira umurwaza wari undwajije ari mukuru wanjye w'umudamu ndamubwira ngo njyana kuri biriya bitanda byombi amfata ukuboko aranjyana ndagenda mbwira wa mukobwa n'umurwaza we maze kubimubwira yitwaga Esperancia nuko ubwo rero niba izina rirya Imana nambabarire kuko naryibagiwe cyane nuko noneho ndamubwira maze kumubwira arambwira ataho nsengera naha ndamubwira nti ntabwo ugomba gusengeraho kuko Imana irambwiye ngo ugomba kujya mu Pantikoti noneho ukavuka ubwa kabiri yego Imana ikaguha amasezerano yawe ikayuzuza kandi ndabona uri kurambagizwa n'abasore bageze kuri batatu abo basore rero ntabwo ari kuzabakwira ugomba gusenga Imana ikagusobanurira umusore ugomba kujyaho arambwira ati bimeze bityo bimeze gutya mbwira ayo mazina amaze kumbwira ayo mazina rero ndamubwira nti genda usenge Imana izagusobanurira izina ryumva yego ndasubira nigira ku gitanda ariko icyo gihe niho natashye kubera ko wanteraga inshinge nyinshi nkumva ziranzonze cyane ntaha rero n'ubundi gihe kitageze ariko ngeze nkomeza kuremba bansubiza kwa muganga ubona nkomeza kugumayo ariko narakize muri icyo gihe maze gukiruhuka ni wo mwaka nashyingiwe umusirikare rero tubana nawe gutyo tuza gutaha tumaze gutaha ubwo aranda rero abantu ubwo hari n'umupadiri wadushyingiye waduhaye amasekuru ariwe wanatwigishaga umubano umugore n'umugabo tukiri abasore nyine agiye kuduha icyemezo cyo kujya icyangugu i Kigali kuza gushyingiriranwa yarambwira ati mwana wanjye uragiye ariko burya umugabo ntagira umugore umusirikare ati abasirikare ntibagira umugore umwe ati wowe ugende ariko kwihangana kwawe kuzagira uko kuzakumarira ndavuga nti se ko abimbwiye gutyo ari umubyeyi naho koko ntabwo buzambera kuko niko yavuze n'umubyeyi mukuru nakuhabwira iki ijambo rivuye ku Mana atari rivuye ku bapfumu burya biratinda bikaza bikabaho ndamubwira nti rero uzakomeze mu nsengero arambwira ati n'ubundi amasekuru yawe dore yabaye uwo musirikare abwira papa ati rero uyu mukobwa wanyu n'uyu mukwe wanyu turi umukwe wanyu yambwiye ko ari mu gisirikare kandi yakinjiyemo none amasekuru yanyu reka tuyohereze i Kigali ariho azarangiriza ariho azashyingirwa twasezeraniyeyo tumaze gusezeranirayo i Kigali nyine ubundi tumaze gusezerana ubwo ibya leta n'ubyo gushyingirwa turashyingirwa ariko ntabwo twari turi kumwe cyo nuko turabana gutyo igihe rero cyarageze nakomeje kurwarira aho kubera ko nabyaye umwana wa gatatu nanone ya ndwara irasubira ndi i Kigali barasubira bankorera wa murimo wo kumvoma urutirigongo noneho nkibuka gutya ndebye ikintu kimvuyemo nsanga ni ikintu cy'umurenda w'amaraso w'umubumbe mvuga semana iki ni igiki ariko barambwira abaganga bati ubu ngubu warwaye malariya ya mugiga nicyo gituma tugusuzumye gutya ati kandi dore si ubwa mbere byakubayeho ndababwira nti yego
birekera umbana n'umugabo rero giye tugiragira turataha tugeze mu rugo yatangira kwigira hirya no hino nsanga umubyeyi gito ari we mabukwe nuko tubana na umwana wa kane inda ya kane natashye mu gihe gatatu nkwite n'inda ya kane ubwo nayibyari aho mu bitaro bya Bushenge maze kuyibyara uwo mwana tubana n'umugabo igihe kiragira tugeze mu mbyaro ya gatandatu ngo nashyingiwe muri icyo gihe nari mfite imyaka navutse mbese muri 41 imyaka navutsemo igihe kiragera umugabo amaze kunta nibanira n'abana banjye ariko inzozi zikomeza kujya ziza icyo ndose nkabona kirabaye igihe rero kiragera Yesu aranyereka neza amaso ku maso ndamubona si ukuvuga ngo namufasheho ariko we yamfasheho nanjye kandi kumumfataho ni uko namubonye ko umwuka w'Imana Data awutanze Kristo akaza muri Data umwuka wera nawe akaza najya kubona nkabona Imana ingendesheje kenshi urugendo rw'Abisirayeli nakubwiye ko nigeze nyena njya mu butumwa mbona igicu cyera imbere yanjye mu kuboko kw'iburyo ibumoso n'iburyo n'iburyo bwose niho byari cyo igicu inkingi y'umuriro n'igicu cyera ariwe Kristo n'umwuka wera ari umwuka w'inuma gwe yaraje rwose aturuka muri icyo gicu mbona guye imbere yanjye nkomeza kugendana nawe bo igihe kiragera njyana ahandi ntura rero njya gutanga ubutumwa niho mbega naherewe kugira ngo nkore umurimo w'Imana ubwo imaze kunyereka ntangira gukora umurimo w'ijwi ry'ubuhanuzi ntangira gukora umurimo w'amayerekwa amayerekwa menshi nandika igitabo cya Bibiliya nandukura imyaka 7 n'amezi 7 narangije muri 2022 noneho ubutumwa nafashe ubwa mbere nabufatiye kuri isano ubundi nafatiwe ubwa mbere ariko narufatiwe muri Zaburi Zaburi nshya ku rusengero rwa Gatenga niho nasengeraga muri paruwasi ya Gatenga ubwo noneho nabufatiye uruhande rwa Yorodani ya Gatenga niho natangiye gutangira ubwo butumwa igihe cyarageze muri 2022 nibwo natangiye gutanga gukora umurimo w'Imana ntangirira hari Nyakabanda ariko nari mfite ahantu nacumbikaga ntariho ndabutanga ariko igihe cyagera ngataha nasubira mu rugo icyangugu nyine igihe kiragera impa ubutumwa ndabutindana bitewe yuko yari yambwiye ngo hari muri 2027 ubwo noneho 2027 mbutanga muri 2008 narabanjije kujya ngenda muri pasiteri bacu mu badiyakoni mu bantu umuntu umwe nyine twasenganaga kuko yari yambwiye ati nza gutuma mu bakomeye njye nkabona ari abo nyine ariko igihe cyarageze nza muri Kigali muri 2007 niho Imana yari yambaye ubutumwa bwa perezida noneho ubutumwa bwa perezida Kagame bwari ubwa nyakubahwa perezida perezida wacu nyine Paul Kagame noneho ubwo 2007 nakomeje kugenda ntanga ubwo butumwa gutyo ariko simenye ko hari mwuwo nyine ariko igihe kiragera nza ahantu ndi kugera nkora umurimo w'Imana nari mfite ahantu nari narashinze gurupe ahantu Kinyinya maze kuhagera nibwo yambwiraga ngo nkomeze nkora umurimo w'Imana
ya muri hari ya muri kuri Sonatibe yego Sonatibe naho mpakora umurimo w'Imana maze kwakora umurimo w'Imana niho ayo mayere kwa yakomeje kuzira nza hano mu Gatenga hari ya kurafiya ari umugabo witwa Profe ninjye amubwirije ubutumwa mujyana muri Yorodani kujya kubatizwa ariko yabatirijwe mu kizima cyane nta nubwo ari umupandikote yari muri ayo madini ya macaci nibo baracyariho ibyo Imana yavuze kuri Profe byose byarasohoye ikintu itari yasohoza yenda kuba umutambo ni urubyaro rugaragara ariko yiza twarinda ivamo yego Imana niko yabibonye ubwo nubwo turacyakorana nawe igihe kiragera dufata amasengesho y'iminsi irindwi muri urwo rugo rw'umuntu niho natangiye kwerekeye gusubira kugarurirwa ubutumwa bwa Perezida wa Repubulika mba na pasiporo ebyiri maze kuzibona mbona na yambaye kositimu ya gatatu mbo ndayibona maze kuyibona irambwira ngo kanguka ndakanguka inyereka ni nomero za telefoni yiwe ubu narazibagiwe rwose kubera ko telefoni bahise bayinyira ndi hano mu Karambo yego ariko twaramaze kuvugana nawe ndi ikinyinya nuko ndi ikinyinya niho yatangiye kunyereka irambwira ngo ndige mbanze kuvino mbanze gutanga ku butumwa bw'amaherekwa nyine nahereye ko nanafungwa mvuye aho mu Gatenga ndagenda njya kwa irambwira ngo dore umuntu nkweretse inomero ze zifate nimara kuzifata ugenda ujye kumubwira ubutumwa yego urikumva yego urumva nari naratinze kandi yari amunyeretse kera ariko nkavuga se uriya muntu ko ntamuzi nzamenya mvuga iki nzagenda mubwira ngo iki yego ubwo rero urumva yamfatiyemo uburwayi ariko iranyereka ngo genda ujye gutanga ubutumwa kuri uriya muntu aragiye maze kugenda njya kuri perezida ariho bita yari kuri biro maze kuhagera yego mvuye aho ngaho mu Gatenga ndagenda ndababwira icyo genda bwa ngewe ndumva ntashye ngiye muri gurupe ahantu byo nagiye nsengera yego arambwira ati se ugiye umenye wa muntu uriya muntu ejo yaje kukubwira hari umudamu wari waje kubimbwira nyine yari umukobwa arambwira ati wowe uryamye mu nguni mbonye Imana yaragutumye ku muntu ukomeye kandi uwo muntu wanze kuvuga ubutumwa bwe ati yaba ari ukwangarwa n'ubujiji bwawe atari ko irambwiye ngo ugiye guhura n'ikibazo cyane kuko watani ubwo se uburwayi urwaye ahubwo nuko atinze gutanga ubwo butumwa niko Imana imbwiye yego naracecetse kuko nari naraye ineretswe aya mayerekwa ya perezida bambwiye bati mbabwiye ko ngiye ese wamenye wa muntu wavugaga ko ubaye bakubwiye ukomeye utabwiye ubwo butumwa kwe Imana yavugiye muri uriya muntu tukamenya ko ari wowe nyine kuko wanabyutse mukaganira waramumenye numva umwuka arambwiye ngo turize ndatuza ndabwira nti njye ngiye gusenga gukora umurimo nabaho nagiye nyura yenda ngende nyure mu bo twagiye tunyuranamo dusenga ni nkora umurimo w'Imana kandi yantumye nako nshobora gushaka abo twasenganaga mvaho nza ahangaha ko bagihari mpageze twari twarasengeye umuntu w'umusatsi w'umugabo Imana mpava imaze kumbwira ngo nimbabwire ko bene uwo murwayi nibaza kumureba amaze gukira bazamutange bamujyane mu rugo iwabo mpageze rero nsanga wa murwayi yaragiye kuko bamaze kumfata bamfunze bakajya banjyana hirya no hino aho nagiye nsengera noneho ngasanga
abo twagiye dusengana barangije nyine nta wundi muntu hari ngo arankurikirana bo igihe kiragera kimaze kugera ndagenda ngeze aho ngaho baramfunga bamaze kumfunga mamaze iminsi itatu ibiri muri gereza umunsi wa gatatu nijoro niho baje Imana iramfata nijoro ntangira kuvuga ijwi ry'ubuhanuzi mpanurira muri gereza kandi no muri iyo gereza nari nabwirije abantu babiri b'indaya ubutumwa bahansanze ndaho ngo mu nzu y'imbohe bahava bihannye bamaze kwihana igihe kiragera ku munsi wa gatatu niho nagiye kubona mbona muri iryo joro nanuraga Imana ivuga ibyayo niho nagiye kubona mbona abantu barazungurutse kugereza narindimo kuko nagiye gufungwa naho hantu narahabonye nagiye kuri kwa perezida mpageze nyura mu Kiyovu maze kunyura mu Kiyovu nari ndi kumwe n'abo bantu bari baje bamperekeje uwo mudamu yamwitaganya babiri ariko izina rye naryibagiwe maze kuva kwa profa ho ngeze ahantu hazamuka hajya muri ziniya numva amaguru arafashe amaze gufata irambwira ngo ngiye kugutuma uzamuke hariya ubwo nageze aho ngaho tubanze kuva mu modoka nabo bari bamperekeje ndagenda ntaye ntambwe eshatu ngiye kumva kubona mbona umuntu w'umugabo mu matari wasenganaga naho ku itorero rya Dorcas aje guhagarikaho ngiye kumva numva umuntu arambwiye ari ijwi ry'Imana arambwiye ngo wowe rusubiza amaso inyuma utamera nka mukaroti komeza ugende narakomeje ndagenda maze kugera kuri bariyeri ngiye kubona mbona umusirikare araje ntari nayitambuka ndi inyuma yayo arazahagarara inyuma kuri bariyeri arambaza ateze kuje hano uje gukora iki ndamubwira nti nararwaye ariko ndwaye ubutumwa bw'Imana nje kubwira perezida ubutumwa bwe arambwira ateze ko ari ntawe uhari n'abana be n'umugore we ubona nawe ni gushaka umudamu we cyangwa abana be ni gushaka perezida wa repubulika arambwira ati ntawe uhari rero ndamubwira nti se kureba ameze gutya urabona bimeze bite atari kurarwaye ntindarwaye kandi indwara ndwaye indwara y'igihano cy'Imana kuko natinze kuvuga uko ubutumwa nanjye nari najijwe sinamenye ubu nashoboraga kubibwira rero none igihe kirageze arambwira ati rero yari umuntu wabonaga kuko afite umwuka w'Imana nawe ashobora kumvira Imana arambwira ati rero ntawe uhari noneho nanjye ndamubwira nti nubwo adahari nabonaga afite icyombo icyo cyombo rero yambajije mbese ndamubwira nti wowe ufite ikintu gituma ushobora kumubona mumpamagarire umubwire yuko hano hantu hari umuntu umushaka ariko si njye umushaka ahubwo ni Imana imushaka yamubwiye avugira kuri cya cyombo numva ijwi aritabye amaze kwitaba aramubwira ati hano hari umuntu uri kugushaka kandi ngo agufite ubutumwa bw'Imana aravuga ati ese ko ntari nabona ukuntu nza ubu yenda iminsi ibiri cyangwa itatu nzangezaho aramubwira ati rero ni mu mubiki kumbika rero kuba kumfunga kuko nanjye nayo maze iminsi nerekwa ayo mayereko ndi kubona ahantu h'inzu nini ifite urugufuri runini cyane nkabona ni ikambwira ngo ni gereza niyo gereza rero nayinyuzemo maze kuyinyuramo abwiye nahavugiye nyine ubwo butumwa ariko mbere y'ubwo butumwa nabanjije kubona umugore aje w'umupolisi kazi yinjiramo Imana itangira kumurondora ivuga ibye yamubwira ati rero uje kureba umusazi ariko si umusazi nta mukozi wawe ngiye kubyara warabyaye umwana w'umuhungu ubyarana n'umugabo mutasezeranye
gusezeranya nawo muri leta ariko kugomara gusezerana nawo mu itorero kugira ngo ubugingo bwawe buzagere kwa Data. Nuko yisubirira yagenda abwira undi w'umudamu nawe aje mbona Imana ibona nyine yuko amereko yabo asa byarasaga mbese bose bari barishyimye barabyanye n'abagabo bakora muri mariage y'itorero. Nawe iramubwira gutyo ati ifite abana babiri b'abahungu b'inkurikirane washyingiwe n'itorero na leta ariko ugomba gushyingirwa n'itorero ryanjye kugira ngo muzabone ubugingo bwiza muzaruhukire mu mahoro. Ibabwira gutyo maze kubabwira gutyo umuhanuzi bwamanutse Imana yarayibwiye abo badamu baranzungurukije hirya no hino. Noneho rero nabwiraga ngiye kubona mbona nijoro imaze kumanura ubwo buhanuzi nagiye kubona imbwiye ngo uba amaso ndeba mbona icyo kigo cyose icyo gipangu kizungurutswe n'abantu yego hari harimo umuntu wari wambaye amapeta yari mukuru ari umusirikare cyangwa se umupolisi. Barakeye mu gitondo ngiye kubona mbona wa muntu araje akinguye ya nzu nari ndi mu gereza arambwira ati yewe ese ufite dosiye ndamubwira ngo ya nzu mfite irambwira ngo ngwino hano kandi ufate n'utwawe afashe ambaraje bari bangaburiye ibyo kurya mbese birananira bari amasaradi mikoronobefu nari mbifite icyakora cyantunze n'amazi bagiye bangurira. Noneho rero mvamo ndabifata mfata yambaraje mfata agashakoshi kandi karimo bibiliya nasanzemo agafuka ka sukari karimo ubusa niko naryamagaho nisegura bibiliya yanjye. Uwo munsi rero umuntu yazaga w'umunyacyubahiro w'umupolisi cyangwa se umusirikare nabonaga afite amapeta menshi y'inyenyeri yego icyo gihe napfiriyemo anjyana mu Banyoro ati niko ubuhanuzi bw'Imana bujya buvuga ati natwe harimo abafunzwe ariko twarigeze kunyura mu itorero rya Pentecôte. Ati rero njyewe ntabwo ari njye wamufunze noneho ubu ngubu ngiye kumukura muri gereza kuko ntabwo ngiye kwicwa n'Imana imurimo. Ati yego ubwo nyine ni uwo munsi bankuyemo ngera kuri sitade kuri hariya yitwa kuri Presidence maze kuhagera noneho nibwo nahagumaga mbageze mbona abantu bahageze benshi b'abayobozi abapolisi abasirikare ba minisitiri mpabona uwitwa Rasharire muri Gandhi ndamureba nkajya mbona uwo muntu narigeze mubona mu ivugabutumwa ndi igihundwe. Nuko ubwo noneho nkajya nsengera mu mutima nabo bakomeza bandeba nkabwira Imana nti Mana niba ari urupfu wakira ubugingo bwanjye niba ari igihe cyo ngigukorera ni wowe ubizi kandi bijya gutinda gutya ubu n'isaha yaba ritari yagera cyangwa se